Bakabona ko atari byiza kuba umwe adafite undi, bagahitamo gufatanya urugendo rw'ubuzima, bagahitamo gusangira ibyo batunze byose. Butera, waraye amajoro menshi uhamagara ngo wumve unamenye amakuru y'umukunzi. Butera, wakoze ingendo nyinshi ujya kumureba ngo mupanga umushinga ukomeye nk'uyu. Rambura amaboko uyu munsi uvuga uti: "Mana yanjye, naragusenze ngusaba umufasha. Uyu munsi ndabona uwo nagusabye ari we wampaye. Happy wanjye, ndagukunda. Happy wanjye, nza kutetesha mfatanije nawe muri ayo mashimwe. Imana wasenze cya gihe izakubakire." Butera, waraye amajoro menshi uhamagara ngo wumve unamenye amakuru y'umukunzi. Butera, wakoze ingendo nyinshi ujya kumureba ngo mupange umushinga ukomeye nk'uyu. Rambura amaboko uyu munsi uvuga uti: "Mana yanjye, naragusenze gusaba umufasha. Uyu munsi ndabona uwo nagusabye ari we wampaye. Happy wanjye, ndagukunda. Happy wanjye, nzakutetesha twifatanije nawe muri ayo mashimwe. Imana wasenze cya gihe izakubakire." Ibintu byose ndetse n'amatungo babyeyi babiguha, ariko umugore w'umutima atangwa na Rurema. Reba ukuntu Imana igukunda, yatoranije mu bakobwa bose, ibona ko ari we ugukwiye n'ukuri, imuguha bya burundu wakubera ikaba mu buzima usigaje ku isi, wakubera ibyishimo by'ubuzima bwawe bwose. Butera, waraye amajoro menshi uhamagara ngo wumve unamenye amakuru y'umukunzi. Butera, wakoze ingendo nyinshi ujya kumureba ngo mupange umushinga ukomeye nk'uyu. Rambura amaboko uyu munsi uvuga uti: "Mana yanjye, naragusenze gusaba umufasha. Uyu munsi ndabona uwo nagusabye ari we wampaye. Happy wanjye, ndagukunda. Happy wanjye, nzagutetesha twifatanije nawe muri ayo mashimwe. Imana wasenze cya gihe izakubakire." Butera, waraye amajoro menshi uhamagara ngo wumve unamenye amakuru y'umukunzi. Butera, wakoze ingendo nyinshi ujya kumureba ngo mupange umushinga ukomeye nk'uyu. Rambura amaboko uyu munsi uvuga uti: "Mana yanjye, naragusenze gusaba umufasha. Uyu munsi ndabona uwo nagusabye ari we wampaye. Happy wanjye, ndagukunda. Happy wanjye, nzagutetesha twifatanije nawe muri ayo mashimwe. Imana wasenze cya gihe izakubakire." Mugeni mwiza, ikaze iwacu, karibu wumva ibyo Imana yakubikiye mu buzima bwawe. Iyi miryango yose iri hano irakwishimiye, muzabona ubuzima bwanyu bwose turi hano. Mugeni mwiza, ikaze iwacu, karibu wumva ibyo Imana yakubikiye mu buzima bwawe. Imiryango yose iri hano irakwishimiye, tubifurije ibyiza ijuru ritanga. Imana izabaha abahungu, izabaha abakobwa. Turi hano kugira ngo tuzabane namwe, turi hano kugira ngo tubifurize ibyiza. Imana yo mu ijuru izabane nawe.